Turabasuhuje cyane ntabwo ari ubwa mbere mutubonye ariko ubwo ndavuga nge ni Damas Imico Myiza by'umwihariko nkaba nkora umwuga wo kuvura ariko mu buvuzi bwitwa Chinese Medicine n'ubuvuzi bwavumbuwe n'abashinwa ariko tukajya tugerageza tukabashyiramo n'izindi nzobere mu bundi buvuzi by'umwihariko nako ari abafatanyabikorwa bacu mu buvuzi kugira ngo twongere imbaraga aho uyu munsi twakiriye Dr. Gentil ndakeka yabibwira neza. Okay, murakoze kuduha welcome. Ngerejwe. Yen Dr. Gentil. Nifuje kuza gufatikanya namwe ku butumire bwanyu kugira ngo turusheho guteza ubuzima bw'abaturage imbere cyangwa ubuzima kugira ngo burusheho kuba bwiza. Yarakoze cyane gusa turaza kumusaba aze kongera ijwi cyane. Yes, ntacyo. Kugira ngo abantu bacu baze kukumva cyane baragukumbuye baragushaka. Yes. Isanganyamatsiko rero dufite uyu munsi haraburyo ikiganiro cyacu kiza gutandukana n'icyo bari bamenyereye. Turashaka abantu basobanukirwe aho infection ni igiki? Infection ni iki? Ko ari abantu bumva ama infection ntamenye iki? Ubwoko bw'ama infection ni ubuhe? Noneho ese infection mu kigano cya mbere turaza kwibanda ku bagabo ariko tukaza kujya n'ikindi kigano cya kabiri kibanda ku myanya myorokero y'abadamu. Yes. None turavuga ku bagore byo sorry ku bagabo ku kigano cya mbere. Bivuga ngo tugiye kureba ese infection ni iki ziri mu bihe byiciro ese infection zishobora gutera izindi ndwara ku bagabo zishobora guhuriraho n'ubuzima bw'imyororokere by'umwihariko prostate imisemburo kuba umugabo atabyara kuba yagira intege nkeya ni ibyo urumva barahishiwe ariko by'umwihariko Gentil arabasobanura mu rwego rw'ubuvuzi busanzwe bwa kizungu nge nkaza kuza ngenda ngerageza kubabwira regime yakoreshwa mu kwanga izo infection ibyakoreshwa kugira ngo imbaraga z'imisemburo ya kigabo ziyongere izo zijyanye no kongera imisemburo kubungabunga ubuzima bw'agasabo k'amasohoro kongera intanga n'ibindi nibyo ngenda mbafashaho nibindi byakifashishwa ariko reka mu rugari turatangira rero tureba infection iki. Yes. Nibyiciro byazo ndumva ari byo ngibyo tugiye gutangiriraho mwadufasha mu gasobanura abadukurikiye. Yego, murakoze cyane muganga Mico Myiza kuduha ikaze. Ni karibu rwose kugira ngo turusheho gufatikanya gutanga inama cyangwa se kuvuga ku buzima mu buryo butandukanye kugira ngo abantu barusheho kugira ubuzima bwiza. Niyo ntumbero nyamukuru y'ibi byose ndetse n'ubuvuzi bwose muri rusange haba hano ndetse n'ahandi ku isi. Urakoze. Nk'uko mwari mwivuze ngo infection ni iki? Infection ubundi infection ni ururimi rw'igifaransa ryabaye izina ry'iritirano mu kinyarwanda ariko ni igifaransa ariko nibaze ko kimaze kuba kimenya bose ku bantu benshi haba mu Rwanda n'ahandi bakoresha ikinyarwanda ndetse n'abarundi. Infection bishaka kuvuga yuko hari ama microbe yinjiye mu mubiri ndetse ariyongera acangwe se bunda byita mu gifaransa neza babyita ko ari penetration de microorganismes et leur multiplication dans l'organisme. Nuvuga ngo nibye microbe zinjiye mu mubiri zarangiza zikarushaho kwiyongera iyo ziyongereye rero ziteza ibibazo bitandukanye icyo nico bita infection. Rero iyo infection ishobora gufata abantu bakuru igafata abana igafata mama igafata abagabo ariko nkuko mwarimu dusabye ngo tubabwire ubwoko bwa infection dushobora kuvuga infection mu buryo bwinshi. Infection dushobora gutanga kategori yazo cyangwa se amatsinda yazo tugendeye ku gihe zimara tugendeye kuho zifata tugendeye ku myanya zifatamo aho hose urashobora kugenda utanga amatsinda izo infection zibarizwamo. Kuri tugendeye ku gihe hari ibyo bita infection ishobora kuba iri egi cyangwa chronique. Egi ni infection imaze igihe gito, chronique ni imaze igihe kirekire. Ariko cyane reka tuze kwibanda kuri infection zibanda ku myanya nyibarukiro cyangwa se imyanya y'ibanga kuko nijya kujyana
n'ikiganiro turi bugire cyane kugira ngo abantu barusheho kubyumva no kubisobanukirwa. Infection cyane ifata ku myanya y'ibanga cyangwa se appareil reproducteur na urinaire nizo tuza kwibandaho cyane. Hari izo bita infection basse, hakaba n'izo bita infection hot. Ariko izo infection basse, bavuga infection basse, ni infection ziba zafashe ibice zibanga, wenda soit infection ishobora gufata wenda iretre ku mugabo, uretse ko n'abagore bayigira ariko ngufi, ishobora gufata cavité vaginale ku mugore, ishobora gufata za prostate ku mugabo, irashobora gufata vesi ku mugabo, vesi ubwo n'agasabo no n'uruhago. Izo zose ziba zikiri infection basse cyangwa se zo hasi. Ariko izo infection ikibi cyazo zirashobora kuva hasi zikazamuka zikaba zagera ku mpyiko hejuru zigateza ico bita les infections hot. Izo infection hot zashobora gutuma habaho kwataka kw'inani kw'impyiko ikaba yatuzanira ibibazo byinshi bitandukanye. Muzi ko impyiko ni mumwe mu ngingo cyangwa se muri organe noble dufite mu mubiri wa muntu idufasha gukora imirimo itandukanye. Naho izo zindi infection basse cyane tuzandura wenda mu bijyanye haba mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se ahanini niho zandurira cyangwa se mu misarani idafite isuku. Ariko izo infection ayo ni amatsinda yazo tuyabwiye bifite ingaruka nyinshi cyane kubera kuko appareil urinaire na appareil reproducteur ni ibintu bibana bihorana aho bisohokera hose ni hamwe bishashobora guteza ingaruka nyinshi. Wenda tubaza kuzisubiramo neza ariko cyane mwanze mwumve amatsinda ama infection ni n'uburyo naho afata n'uburyo ameze hama tuze kugaruka ku ngaruka zazo zitandukanye. Wenda tudatinze ngira ngo twakwinjira muri complication cyangwa singaruka zishobora guteza izo ngizo. Wenda icyo nari nshatse kuvuga ugikomeza kugira ngo base nk'abakurikirana ariko tujye duhuza mu mpande zose. Yes. Bashobora kwibaza se ko muri kuvuga ama infection twayirinda gute? Wenda ibyo nshobora kubwira nk'ibintu nka bitatu ugahita ukomeza. Hano ku mwanya wa mbere mu bijyanye no guhangana n'ama infection haza tungurusumu. Yes. Nk'abakangura kujya bakora salade irimo tungurusumu ndumva hano abambafashije. Mu bijyanye n'ibinyobwa bashobora kujya bakoresha romari na time. Yes. Wenda turaza gukomeza hari aho bavuga nko ku badamu by'umwihariko ashobora gufata romari akayicaramo mu mazi y'akazuyaze kuko badamu n'umugabo ashobora kujya akunda kuyinywa mu cyayi agashyiramo n'ubuki. Tungurusumu ushobora kuzifashisha muri salade cyangwa ukazirya mu biryo. Numva aho gukomeza ariko ubu nimbabwiye mu rwego rwa regime. Yes. Ariko wenda kugira ngo tuze gusobanura abantu tutabagoye cyane ndumva twareba infection zishamikira ku myanya myibarukiro by'umwihariko ku gitsina gabo. Yego. Wazibanyuriramo tukareba n'ingaruka zibateza ariko aho bihura n'ubuzima bw'imyororokere cyane cyane mu kubaca intege mu kuwangiriza agasabo k'amasoro no kubazabatera ubugumba. Numva ariho wakibanda cyane. Ok, murakoze kuvuga regime zitandukanye zishobora gufasha abantu mu kurinda infection. Nibyo rwose ziba zihari nyinshi uretse ko birafatikanya n'imiti imwe ya kizungu. Ariko cyane twebwe ahanini mu rwego rwa kizungu ikiganga cy'ikizungu. Yes. Abantu tubategeka kuba banywa amazi menshi kuko arabafasha gusohora imyanda none ya myanda igasohokana uko ajya kwihagarika kenshi bigasohokana imyanda myinshi ikaba yasohokanamo n'iyo germe cyangwa se microbe cyangwa se zikajya hanze. Yes. Nyuma y'imiti y'antibiotike batanga ibyo ngibyo nabyo birafasha. Ariko nk'uko wari ubivuze ngo tuvuge infection zifata ku myanya y'ibanga cyane ku bagabo n'ingaruka zabyo ukuntu ishobora guteza ubugumba. Yes. Ibyo aho ngaho ni cyane ahanini hari abantu benshi bagira ubugumba bitewe n'izo infection.
hari infection nyinshi zifata abagabo unarebye ni nazo zinafata n'abagore nazo ahanini bakazihuriraho bakazihuriraho en fait bazita les maladies sexuellement transmissibles nama infection wandurira mu mibonano mpuza bitsina abarimo cyane iyo bita brenorage niyo bita trichomonas harimo n'indi infection human papilloma virus iyo ni infection virale akabo syphilis cyane cyane izo ngizo nizo zitera ubugumba ni nazo twibandaho hariho n'izindi za sida za hepatite n'izindi nyinshi ariko izo enye mvuze n'izindi ubwo yasi no kwavuye HIV HIV yes HIV bura na enye infection sexuellement transmissible hamwe na hepatite izo zose B zandura mu mibonano mpuzabitsina rero izo za brenorage za trichomonas za infection à human papilloma virus za syphilis ziriya ziragenda zikataka en fait ukuntu umuntu ateye umugabo aremye iyo turebye muri testicule ziwe arimo udusabo tuvubura ama hormone tukavubura n'intanga ngabo turiya dusabo rero kuko nababwiye ngo zino germe iyo zinjiye mu muntu ziriyongera iyo ziyongereye zirazamuka zikageza aho zigera muri testicule z'umuntu nono zikangiriza twa dusabo dukora intanga nono iyo tumaze kwangiriza batwita tuba muri testicule utwo bita tube seminifere sinzi ukuntu natwita mu kinyarwanda ariko izo tube seminifere niho hakorebwamo intanga ngabo uma cellule bite ngo na ma cellule germinale ayo ma cellule germinale niya fasha izo ntanga ngabo gukogwa rero igiye cha infection ayo matipe akabaherereye mu kae gace babashaka kumenya ayo matipe ya ma cellule hariyo ti cellule bita germinale n'izindi bita cellule stromal ziba muri tube seminifere imbere muri testicule yes abona arashaka kubona nizo zishinzwe wenda nk'urugero izo cellule germinale nizo zikora spermatozoide arizo ntanga ngabo izo cellule stromal cyangwa cellule de soutien harimo cellule de Leydig na cellule de Sertori sizo ko umuntu yabyita mu kinyarwanda nyacu ariko mwumve ko ni ingirangingo zishinzwe kubungabunga zira zindi ngingo zikora intanga ngabo yes igiye cha infection izo serire cyangwa se izo ngirangingo nizo izo germe zatewe n'iyo infection zataka bwa mbere zishobora kutazica ngo zizirangize ariko kube ino nzira zino ntanga ngabo zinyuramo zishobora kwiteza inflammation ikaba inflame yamara kuba inflame nono lumière cyangwa se umwenge intanga ngabo zinyuramo ugafungana kubyinga intanga ngabo zizaburaho zinyura ugasanga umuntu yabaye yagize ubugumba spermatozoide intanga ngabo zirahari ariko kubera ahantu zinyura kubera yanzira yafunganye zikaburaho zinyura zikaba byamutera ubugumba cyangwa zikajyara kuri cellule germinale zikazangiriza kuko niyo mpamvu tuba tubwira abantu mu gihe umuntu agize infection agomba kuyivuza neza agakira kuko haba hari ibyago byinshi byo kuba yagira ubugumba ni muri yo mekanizme zinyuramo yes rero kugira ngo abantu babyirinde hakiri kare baba bagomba kubyivuza neza mu gihe zabafasha abari ibimenyetso biziranga bitandukanye wenda nabyo turaza kubivugaho ariko ahanini ni uko bigenda uvuga ngo ari amaserire haba germinale haba serire stromal ziba atake cyangwa se za germe zirazikolonize nono zikaba detrui cyangwa se zigasenyuka cyangwa se zigashiraho noneho intanga ngabo ntizikogwe cyangwa se intanga ngabo zikaba zanakogwa ariko inzira zinyuramo swat nka canal de fer cyangwa se pididym cyangwa se iri ya cordon spermatique ikaba yafungana izo ni inzira zose intanga ngabo zinyuramo kandi izo microbe zose cyangwa izo germe zose naho zinyura rero iyo zizifashe kugira ngo uzabyare aho haba ikibazo mu gihe utazivuje neza numva kugira ngo duse nkaho tuva kwiyongingo ndagira ngo mbwire abantu ibi bintu inyuma yaho hari ikibazo kimwe zo kumfasha ku nyamura n'abarwayi banyuranye
nawe uzajya uhura nabo muri serivisi zacu abagabo bafite ikibazo giteye gutya abagabo bari kujya bagira ama infection bakaba byabatera ikibazo cyo kubaraho umutwe wa sex utereye ku bagabo bwo n'umutwe wa peni ikinyarwanda cyagorana okay noneho turagira ngo tumenye impamvu ishobora kubitera ikindi cya kabiri hari uburyo abagabo bari kujya bagira ama infection noneho testicule ariko akaba ari imwe ikagenda igasa nk'inyunyuka ikaba nk'ishaza bisika nyunyuka ariko bigatangira bivamo n'imisonga turagira ngo n'ubugitekerezo we umenye kwita ukibasobanurira na amasegonda ndagira ngo nibutse abantu ibimera bakifashisha n'abagwiho bikeya urwego rwo kugira ngo bakumire ama infection harimo ginger cyangwa tangawizi ushobora gukora icyayi kirimo ginger ariko preparation yacyo bashobora gufata ginger bagashyiramo indimu n'ubuki tangawize indimu n'ubuki iki cyayi cyafasha abagabo mu guhangana n'ama infection noneho ikindi hari ikimera bita nutmeg sizi ko nagishyira mu kinyarwanda hari ibimera rero ni nabyo nibutse abantu tuba dufite ibintu dukoresha byakengera abantu ama infection ariko bitaboneka muri Afurika biboneka mu bihugu byo muri Aziya biboneka ku bantu bakoze ubushakashatsi bagiye mu mashyamba anyuranye bakabitunganya natwe twibona mwubwo buryo ibi rero we natangwize bayibona ariko nutmeg sinzi ko bayibona nayo irafasha garlic tungurusumu abantu hose bayibona umuntu ukunda kurya tungurusumu ashobora kuyinywa mu mazi ashobora kuyirya mu biryo cyangwa akayikoresha muri salade nawe abari kurwanya ama infection anyuranye mu mubiri wiwe romari romari nigeze ntangurugero ko abadamu bashobora kuyicaramo mu gihe barwara ama infection irabafasha cyane ushobora kuyikaraba irafasha cyane ku bantu barwaye indwara z'uruhu ubuheri n'utundi turwara tunyuranye hari no kuyinywa nk'icyayi time nayo ni uko wayinywa nk'icyayi ibihumyo tugira n'ibinini byinshi by'amantibiotike bikozwe mu bihumyo ubwo nabyo ndumva hano ibihumyo ni champignon aya barabyumva nizere ko ku rwego rwa Chinese medicine hano barabyumva ibi rero twe tuba dufite na bya binini bikubiyemo ariko bakabyita food supplement nuko biva mu bimera inyongana niko babyita ko biva mu bimera no buryo kubitandukanya hari ibinini ushobora kubikora nk'icyayi so ibi rero ni bimwe mu byabafasha mu kwivura ama infection ariko dukoresha ibintu biri naturelle ariko wenda nubwo tutabivuzeho bibuke ko ama infection by'umwihariko y'umuntu arwaye ama infection mbere na mbere yuko anatugana ni byiza ko abanza gukoresha antibiotike zo kwa muganga kuko hari imiti yagenewe kuvura imitezi chlamydia hari aba yagenewe kuvura trichomonase mburugu syphilis barabyumva gonokogisi ibyo byose rero bajye babanza bagana amavuriro babavure wenda mbere yuko dukomeza hari akwirangingo hari igihe bivuza bikanga infection zigakira mu buryo bw'amatembabuzi ariko mu mubiri aho zangije hatarakira aho rero uru ruhare rw'ibimera ruraboneka aho niho haza tukamuha ibintu birimo hariho ibimera tujya byitwa propolis nk'ibi bihumyo kukibona ari ikinini kivanze n'ibindi bintu byabugenewe by'ibimera hari ibimera ni byinshi byamugora ariko wajya babanza bace hehe kwa muganga bagufata inkari nimba ari gufatwa amaraso bikorwe bamupime kuko infection by'umwihariko zivurirwa kwa muganga ariko mu gihe zamwangirije ndagira ngo abantu bahumve hari ingaruka zazo turi kugendana hari umuntu waze kubyara kubera ama infection hari umuntu wabuze ubushake hari umuntu uhorana uburyarya ate kandi yajya kwa muganga bakabura uburwayi rero ntukajyumva ko byarangiye uraza mu bimera bashinwa bakoze ubushakashatsi nabo barahuje babona ibyavura uraba urwayi ariko abanze kwa muganga d'abord noneho rero ndagira ngo tubasubize ikibazo nari mbabajije ni ibiki bishobora gutuma umugabo testicule cyangwa dusaba tw'intanga tunyunyuka tuyifate mu buryo cyangwa yagira uburyarya ate mu gitsina kandi bamupima bakabona n'uburwayi ibyo bikunda kubaho mubona byaterwa n'iki okay au fait murakoze kuri ibyo maze gusobanurira nyine abatwumviriza cyangwa se abadukurikira kugira ngo barusheho kugira ubuzima bwiza yego uravuze ikintu gishobora gutuma wenda umutwe ntiwayegeje cyane se umutwe wa penis cyangwa se le gland mu gifaransa le gland ushobora kujyajyata bagira tubabona indwara akenshi iyo cyane uzabirebe iyo infection imaze kuba chronique ibimenyetso byose biragenda bigashira ariko ijya ubundi iriya bayita tuvuze wenda nko kuri brinologie bakunda kwita ngo ni piece shot cyangwa se irritant nuva ngo hariya ahantu ku mutwe haruguru iriya iretre terminal irisensible urumva
nuva ngo rero iba irite ofete zira infection zose bazita ngo nama retreat zitangira kujya gufatiriya mu muyindi myanya muri testicule no kuzamuka prostate testicule na hand ariko zabanje no kujya gushika ku mpyiko iriya nama retreat aho babayeho inflame cyangwa se kubera ko ariyo mutwe ariyo de bia inflammation nabyo birashoboka igitangira kuba inflama nta zindi signs cyangwa se bimenyetso biragaragara ariko icugiye bibaye ngombwa kizi regime batubwiye wahita utangira kuzikoresha kugira ngo ubyirinde akirikare habavuga swat infection chronique yanze gukira hasigemwo izo traces za igenda yimanifesta mu buryo butagaragara cyangwa se ari hibwitangira utarabimenye ariko uhise ubyirinda kare byagufasha byinshi nako kuvuga ngo testicule y'uruhande rumwe ikagabanuka volume yes byabiterwa ni ofet ariyo cause zitandukanye ariko cyane cyane twakwibanda wenda tuvuze kino ino inflammation ya testicule bita orchie epididymite testicule hanini hari igihe ibanza kubyimba ariko ofet nyuma kubera kuko yangiritse ikazakira ariko igahita igabanuka volume kubera kuko dusa twa igiye epididyme ubundi epididyme niho habikwa intanga ngabo iyo zimaze gukorwa muri tube seminifere zitajije muri epididyme zikabikwa kugira ngo zifate indi phase ya maturation maturation no gukomera cyane rero ico gihe yapfuye nta ntanga ngabo ziba zigikorwa na muri epididyme rinyariye testicule byanga bikunze bigomba kugabanura volume cyangwa se ingano yayo mu yandi magambo ubishyize mu kinyarwanda yes kenshi twe abantu badukurikira harabize biology harabize ubuganga cyangwa bize ibi bintu turimo by'umwihariko yes ariko tuba dufite abandi bantu bize nka computer bize comptabilité mbese batafite bahura n'ibi bintu eh n'abataranize ubishyize mu camake mu kinyarwanda twabwira gute abantu bagira dusabo tugabanyuka biterwa n'iki iki cyo cyose turagifite cyane ubona mu kinyarwanda umuco amake bibabwira mu kinyarwanda okay ibya hanini abantu barebye neza bashobora kuba baragize infection chronique soit zikashobora kwibasira testicule imwe ikaba yagera ku rwego itagiproduza za ntanga itagikora imisemburo numwe noneho ikagabanuka muri volume yayo ico gihe abagomba kwihutira kwa muganga none bamusuzuma babura ya infection izi regime akaba yagana swat mwebwe ba regime mugihara kwa muganga ntacu byamubasha kuko akenshi usanga ari infection chronique ibitera bo ruvuze regime wenda ndajya n'icyo nyibabwiraho hari ikintu ntekereje wababwira ko kugabanuka kwa testicule cyangwa dusaba twintanga ko bishobora guterwa n'ama infection wenda ama infection bana yumve ni ndiririzi ni imungo Nduva babyumva gutyo. Kinyarwanda. Indiririza cyangwa imungu. Yes. Kuko nakandi ukagenda kamunga igice, ni nk'umugese cyangwa uruhumbu cyangwa umugese ka tubyita umugese. Arundi wambwiye ngo ni intandamyi. Intandamyi ni trichomonas vaginalis. Okay. Yibasira abadamu. Ubwo n'ururimi n'izina ryayo. Yes. Niho chlamydia tuyita umutezi. Umutezi. So urumva azagona kogisi fungus n'ibindi. None reka twihute. Wenda turabasubiriza rimwe ariko ndagira ngo tujye tubarura mu mutwe bagira n'ibintu bafata kuko twebwe turi muri n'ubundi ni Chinese medicine nuko twashatse ko babyumva mu buryo buri scientific mu buryo bwimbitse abantu bakeneye ibintu bishobora kubungabunga ubuzima bw'intanga zabo ubuzima bw'amasohoro yabo reka tuvuge gutyo ariko Dr. Wenda mbere ko mbabwira ibyatuma ibipimo by'amasohoro byiyongera n'intanga n'ubushake ko ndafite regime ngiye kubabwira mukanye ikintu giri gutuma abagabo turi kugendana igitsina cyabo kigabanuka ubona ari iki mu buryo bwa siyansi ko abagabo bari kugira icyo kibazo cyane bari kora abasore bafite imyaka 35-40 hejuru yabo igitsina kikanyuka kikaba nk'icy'abana bari mu minsi y'imyaka 5 ubona byaba biri guterwa n'iki mu buryo buri scientific scientifically scientifiquement ari en fait kugira ngo umuntu agire igitsina kizima agire imisemburo mizima izo testicles ziwe ziba ari zizima testicule yes agomba kuba afite prostate ikora neza kubera iki prostate igomba kubikora neza
prostate ifite akamaro kanini eh mu gutuma prostate mu bese turebe segese yiwe kugira ngo yiyongerere yes ibiyigabano ni ibiki byatuma yongera ni ibiki none ndagira ngo nze gutuma babyumva bitabagoye yes prostate eh au fait ari misembro itandukanye nayo ubundi ituma ubundi misembro niyitugize yes izina umusembro abanyarwanda banabyise neza barabimenya umusembro usembura ibintu byinshi nakora abavamwe inzoga gasembuya gaki gusembura ibintu nuva ngo hormone nubundi ni umusembro mu gifaransa cyangwa hormone mu cyongereza niwo ufasha ibintu byose haba ari gukura haba ari ku testicles haba ari kuri penis haba ari what and what nuva iri ya prostate nayo buri ya prostate urebye akamaro ifite akamaro kanini cyane prostate kugira ngo intanga ngabo zibe mature kuri phase ya nyuma isecreta substance bita ngo spermine iyo spermine buriya ibiriya muri liquide prostatique iba iri mu muri ejaculate prostatique ifasha intanga ngabo gufata phase ya maturation yayo ya nyuma ariko urebye ubunyine imirire y'abantu kuri ubujyo bajya imisemburo yabo kuri none igenda igabanuka kubera ino alimentation industrielle turimo turaje yes. Iyi misembro yagenda igabanuka cyane n'iki kibazo cha prostate cyugarije abantu benshi ugasanga imisembro yaragabanutse ari imisembro na prostate ubundi prostate yongera ubunini bwayo bitewe n'uko imyaka igenda guhera ku myaka 40 igenda yiyongera mu bunini bwayo kandi ugenda yiyongera mu bunini ira hypertrophie benigne de la prostate igenda itakaza imikorere yayo ya nyayo nzima ugasanga ari imisemburo aneka kamaro ka prostate yari shinzwe nuko igenda ikura bikagenda biba nabi byaragabanutse bigatuma imikorere cyangwa se y'imyanya yibanga kubagabo kuri none urebye kingano ya testosterone testosterone kubagabo yaragabanutse bitewe n'imirire mvarunganda none umuntu akaza kwivuza kwa muganga yakizungu yarashize ariko nkamwe mufite izo regime ni byiza ko mwaza muzifasha abantu zikabafasha kare umuntu atarashe narinde gutekereza ikindi kintu yes wenda tunganirane kuba igitsina cyagabanuka abantu bishobora guhurira n'amaraso atinjiramo neza nabyo birashoboka cyane yes noneho wenda kuyemisembura naho tukabihuza nuko eregisira gabanuka ko tisutsone nimba ari nkeya yes ariko ibutsa abantu testosterone kugira umugabo ayibone ubona twako kujya mu regime regime ndayivuga nyuma testosterone kugira bikorerwa hehe kugira umugabo ayibone arasabwa iki au fait testosterone ni hormone cyangwa se umusembro ukorerwa he kubagabo reka mbahere kare muzi ko buri muntu ashobora kugira ikibazo cy'umutwe akabura testosterone yes muzi ko umuntu ashobora kuba yes nuva ngo mu mutwe agace bita hypothalamus yes gasekreta ama hormone bakayita ngo ni gonadotrophine releasing hormone biba bigoye kubyita amazina mu kinyarwanda biragoye iyo gonadotrophine releasing hormone ija kuri hypophyse hypophyse antérieure ikagenda igatuma habaho secretion iyo hormone bita gonadotrophine iyo gonadotrophine hormone niyigenda kuri testicule ha handi nababwiye ngo ni muri tube seminifere kuri cellule germinale ziga secretinga ira hormone bita testosterone uretse ko na prostate vubura kandi gace gatoya kama testosterone naho ngabye rero ino testosterone niwe mugabo umugabo udafite ino hormone kungana ihagije ibijyanye n'ubugabo bwe biragabanuka bijyanye n'imikurire y'igitsina cye byose biragabanuka ibijyanye n'ubushake biragabanuka twose au fait ni hormone masculine cyangwa se hormone y'abagabo cyangwa se umusembro w'abagabo ubwo twavuga ko testosterone ikorerwa hehe ikorerwa munani muri testicule muri tube seminifere muri cellule germinale cellule germinale mu kinyarwanda bababwira gute okay ni kugira ngo bavyumve mu kinyarwanda ni ngirangingo zidufasha gukora intanga ngabo yes ziba muri testicule noneho iyo tuvuze ko arabagabo iki cyoze nshaka ko tukibariza abantu bacu yes
hari abagabo bafite ikibazo cyo kuba bafite spams nkeya cyangwa intanganye ariko bakagira ubushake ubu twabuza gute na testosterone ko testosterone ifite ahura n'intanga kandi twaba tuzi ko ari abagabo bafite zero spam account ariko bagira ubushake bagatera akabarira twabuza gute hari abagabo batagira spam bivuge gutyo baba banafite zero no kuvuga ikibazo dufite dushaka abantu bacu bumva cyane hari abagabo bafite ikibazo cyuko okay tuvuga ko umugabo byara agomba ko afite miliyoni nibura ku 15 muri miliyoni y'amasohoro kugeza kuri 20 hafa abona amasohoro basobanura amasohoro ni iki tujye twaje kuri cya kibazo amasohoro ni iki yes yo bo tuvuza amasohoro bafete urakoze cyane warubaje ikibazo kubijyanye etse umuntu ashobora kugira zero spam cyangwa se akagira intangabo zero ariko akagira ubushake akagira ubushake agakora sex Yes. Kandi testosterone tuzikorahura n'intanga. Yeah. En fait, kuko nakubwiye ngo ziantanga bazikorerwa muri tube seminifère muri cellule germinale. Testosterone ikorerwa muri testicule ariko ntabwo ari muri tube seminifère. Akamaro kayo. Nako kugira iko nakongera ubushake. Gukuza igitsina cy'umugabo kuko ni hormone masculine. Yes. Kuzana ijwi kuzana igihimba kinini kuzana ubwanwa ibyo byose n'ubushake yes ariko ntabwo ari tuma intanga ngabo zikogwa iri mu byongera ubushake igihimba ijwi ubugari bw'umubwabo muri make mbega ubugabo yes ariko izo ngizo zikorerwa muri tube seminifère itwo izo ya cellule germinale zangiritse nta ntanga ngabo zishobora gukogwa kandi ufite ubwo bushake usanga umuntu yarongoye umugore ariko tabyara kandi yes. Yamurongo kubera ko afite ubushake naho amasoro ico waruvuze iyo bavuga amasoro abarimo ibintu byinshi bitandukanye hagomba kuba arimo intanga ngabo zikorerwa muri testicule yes hakabamwo ayandi nimba amatemba nimba ariko nabyi amatemba buze ni nkururembo amatemba buze akorerwa muri prostate na vesicule seminale ibyo byose bihuye ko ari bitatu nibyo bikora amasohoro ntabwo intanga ngabo ziyaje ngo zikora amasohoro d'ailleurs ushobora kugira intanga ngabo nta masohoro ahagije nabyo bigatera ubugumba ifoko byo byose bihaba yaba ari ayo matemba avuza avubugwa na prostate na vesicule seminale hamwe n'intanga ngabo zikorerwa muri tube seminifère iyo bihuye niyo bikora amasohoro ese ni iki gituma umugabo agera zero spam account yes byabitera ni byinshi byabitera ni byinshi harimo wenda reka tuvuge nko ku bantu bakora kuri Muma minere yes muri mine zica intanga ngabo cyane zira tube seminifère infection cyane nazo zirimo ziri mu bintu zigenda zikica zira cellule germinale umuntu arigira umuntu abura spam ariko akabona amasohoro ubwo tubaje ikibazo cy'ubugumba kubagabo bakiyumve n'icyo twa turi gusubiza bo wenda tudatinze kugira ngo abantu bataza kutuzahora tubibutse ko iki kiganiro bagikurikirana kuri Prime Life TV biba biriho ibiganiro tukiri recorded baze kukireba bajye bagisangiza n'abandi kuri Bingo ntibakibura Bingo News TV rero icyo dushaka kuvuga kugira ngo tumere nk'abasoje nari nabateguriye bimwe mu byabungabunga ubuzima bw'amasohoro reka tubyite gutyo bituma bagira umubare w'intanga uhagije mu masohoro yabo ikindi mu byatuma bagira n'ubushake Nubango ni ibihe bimera cyangwa ni izihe mbuto ni ibihe byafasha abagabo mu kongera ubwiza bw'intanga umuvuduko wazo umubare wazo kongera n'ubushake muri ibyo rero turasangamo imbuto bajye barya imbuto zinyuranye bagerageze bajye barya tomate ziri ku mwanya uri imbere cyane nibura bakubwira ko nk'ebyiri rumwe mu gitondo wenda rundi ku ifunguro rumwe muri salade rundi ku ifunguro bagerageze bajye barya inkeri inkeri izo bita berry bagerageze bakoreshe green tea green tea nayo izabafasha cyane bagerageze bakoreshe ubunyobwa bagerageze bakoreshe amafi n'amafi ni ingenzi cyane bagerageze bakoreshe ingano uburo bakoreshe imboga bita broccoli bakoreshe ibintu birimo high fibers rero harimo imineke imineke ya goromishere nayo ibahatira abamyiza kuko nta n'ikindi kibazo iteza kuri umu diabetic arayikoresha bakoreshe olive oil amavuta olive oil hari n'izindi mboga zabafasha mu kugabanya ibyo ariko dusubiye inyuma gatoya birinde n'inzoga kuko barabivuga cyane bagabanya inzoga cyane birinde inzoga bakoreshe na pomegranate nayo zabafasha cyane ikindi nakongeraho
bagerageze bakore sport bagerageze birinda ibintu by'amavuta menshi bataza kubyi bagirwa bajye banga amazi mu gitondo bakibyuka saa 6 nari mugoroba bagerageze bajye barye gatatu ku munsi kurya gatatu ku munsi ntago urikanye rugufata isaha n'ibiryo ushobora kufata petit déjeuner mu gitondo haruwanwe igikoma haruwanwe cyaye haruwarye agatogo haruwafata boiro haruwafata potage bese utundu tworohereye saa 6 akajya ku meza nimugoroba ashora kutarya ariko akaba yarya n'imbuto cyakari gitundu tundu tworohereye birashoboka bakoresha amasalade agabanya imigese mu maraso mu mubiri kuko abantu barya salade n'imbuto cyane bibafasha kugabanya ya myanda mu maraso birabiza imitsi n'ibindi bagerageze bishime bajye bashaka umwanya wo kuruhuka ikindi ndumva bagerageze no kujya buzuzanya n'umuryango ndumva rero icyo nshaka kuvuga kindi kugira ngo dusenge abagisorezaho bibuke ko hari ibituvuga ni regime twabasobanura uburwayi ariko hari ubundi bushakashatsi bwa bwarakozwe n'ubu dufite iyo bita Serenoa Serenoa ni ikimera cyabuhari gifite imbaraga mu gutuma abagabo bagira ubuzima bwiza bwa prostate iyi rero barekeneye tuyifite mu byo bita Serenoa hariyo tufite bita Prostacare hariyo bita Prostate Health iyo yose ni byabafasha kugira ubuzima bwiza bwa prostate turimo dusoza kugira ngo wenda harabakoresha ibikanga harabakoresha imiti yo kwa muganga bikanga ariko no mu buvuzi bw'abashinwa turahari iyi Serenoa bayita Soparameto Prostacare Prostate Health zenke ibyo byose byabafasha kugira ubuzima bwiza bw'imyororokere tukagaruka gato mu byongera imisemburo mu byongera imisemburo hazamo tonkati ibyo byose twatufite muri za nyongaramire zacu abari ibinini bimwe n'amakofi ariko bikabafasha akazamo za tonkati maka za ginger ginseng ibyo byose twatufite mu buryo buri kombinezo bikabafasha akaba n'itundi tuntu tugira twa Vigi Power Revive Copy Vitamin kwa vitini ni byinshi cyane ibyo byose rero ni bizabafasha ikindi tukabibutsa ko mu bujyanye no mu buzima bwo kurwanya ama infection abasobanure kare tuba dufite ibikozwe muri bya bihumyo muri za tungurusumu nkuko nabasobanure kare za time na romari ibi ni ibintu byabugenewe mu gukuramo zirambogamize hari ikindi kintu dogita turi gusoza nshaka kubwira abagabo bajya bambaza ati se nta mutima ufite kongera sexe babyumve neza ibi bintu kuko bibabwiye bikorerwa mu mubiri amaraso agatembera neza intanga zikaba zihari cyangwa ibipimo by'amasoro bikabirahagije ubuzima bwese bw'imyororokere ari buzima nibwo umugabo igitsina cyo kirambuka kikaba kinini rero babwira ngo hari amavuta yo gusiga bari kubabeshya nizere ko mbasubije cyane bibuke ko turi dusaba tunyunyuka na amainfection ibipimo by'intanga biba byagabanutse ndakeka babyumve cyane ni kuko biba barwaye babyumva nabo iramisonga bumva muri aho igitsina gitereye muri testicule mu muyoboro babanze banakoresha ibizami hirya no hino mu makirinike yabugenewe mu bitaro byabugenewe ariko bose uko bigenda byanga bajye baza tubafashe natwe hari ubufasha twabaha reka rero dusoze tubabanza kubarangira aho dukorera tubibutse ko bari mu Rwanda bagera Kimironko uze kwibuka ushyire mu kiganiro nimero ntabwo twayivuze dutangira Kimironko munsi y'isoko ku muhanda wa 12 hakurya ya Vizio Restaurant ku iyo inzu byajyanyeho na depo y'Inyange buriya bari Kigali babahamenye noneho abari Gisenyi cyangwa mu mujyi wa Karere ka Rubavu ni ku muhanda w'amadepo munsi y'ahahoze gare cyangwa hepfo y'akarubino ko kwa Papa Jaffa ariko ku muhanda w'amadepo neza iyo umanutse hepfo hari etaje hari mbona nayo ndende ahubwo birebye neza hakurya hari rete iyo etaje munsi hari farumasi no dukorera abari hanze y'u Rwanda ubu twabashyize igorora mbere bari bararushye ugatumiza izi product zacu cyangwa izi produits dukoresha ugasanga imaze iminsi 20 cyangwa ukwezi rimwe ntibajye n'icyizere bamwe bakabavuga ati amafaranga ntituzayabura ubu cyarakemutse ni ukuduhamagara tukabahuza n'umuntu tuganira uburwayi ariko dabora turaganira uburwayi tukabwanariza tukamugira inama tukumva ibizami yakoresheje noneho nkamenya lista y'imiti twamuha urutonde rw'imiti agenewe noneho nkabana twari umuntu bitewe na state arimo akayimushyira ku iposta ikamugera n'ibintu biba mu minsi ibiri ashobora kuriza amafaranga muri Afurika cyangwa tukamuha n'umuntu yishyura hafi aho bakabimushyira ku iposta urumva biroroshye iyo bimugezeho arabifotora tukamubwira uburyo bwo kubinywa uburwayi bwe ni ibanga hagati na muganga ntabwo umuntu aba agomba kubujyamo hari n'igihe bashobora kuba wenda baziranye birashoboka kubera ko abantu bashobora kuba baruhuye mu buzima bunyuranye ubuzima bw'akazi ubuzima bw'inkambi muri sosiyete zinyuranye ntabwo bamenyana icyo aduha na adresse gusa bakamushyira ku iposta ni ibintu biri safe n'ibanga ndumva naho ni igisubizo kuri bo ikindi rero ntabora kubabwira bagerageze bajye bakurikirana cano yacu kuko tuzajya dushyira ibiganiro byinshi cyane ibi twabikoze kugira ngo tubone umwanya uhagije ntibibe nk'itangazo ahubwo noneho basobanukirwe ndumva Dr. Tusoreje mu buryo byabafasha ikindi wenda twakibutsa abantu ni nimero ya telefone hari
n'akamenyetso ko guteranya 250 7282 99 05 76 yiri mu gihugu ni 072 99 05 76 sinzi niba wasinzira abantu barakurikira ikiganiro. Ok, murakoze. Ndizera ko turabashimiye kuba bakurikiranye kugira ngo bakomeze inama tuba twafashe umwanya nk'uyu tukazitanga kugira ngo bazikurikize bishobore gufasha abantu kugira ubuzima bwiza nibyo byifuzo bya buri wese. Ariko kwivuza infection neza nicyo tubararikira kuko ifite ingaruka nyinshi harimo ubugumba, ugomba kubyivuza kare kugira ngo urusheho kugira ubuzima yaba ari iwawe mu rugo ndetse no kubawe n'igihugu muri rusange. Twagira abantu bazima bakorera igihugu bafite imbaraga. Murakoze. Murakoze cyane. Ibi biganiro n'umugisha njyambwira abantu ngo umugisha babaragize kuko hari abantu batagize amahirwe kujya ku ishuri bajye bagereza babikurikirane. Rero umuntu niba afite imisemburo mike igitsina cyo kiragabanuka nk'uko bajya bitubaza testike ziragabanuka aracika intege mbese arabona ubuzima bugenda nabi prostate irarwara ntamenye ibyo ari byo. Ndumva bakurikira iki kiganiro byose twabisubije. Twabisubije cyane. Ibindi rero bakomeze bagane serivisi za Prime Abo Clinic bumva amatangazo tunyuzaho abari hanze mugerageze mufate produit hakiri kare. Njya soza mbwira abantu ngo bajye bagerageza bisuzumishe hakiri kare. Niyo nkingi ya mbere kurwanya uburwayi. Kuko ntabwo wazabaho urambe utisuzumisha. Ikindi muharanire kwivuza hakiri kare mutararemba. Ari naryo reme ry'ubuvuzi bwacu cyane. Dufasha abantu kubarinda uburwayi. Ntabwo twe tubarinda tubabwira uburyo birinda ariko tubifate gutyo. Kubabwira ya regime ukoresha produit bakoresha zikabavura zikanabarinda. Buriya muri food supplement harimo iryo banga cyane. Sawa rero murakoze mugira ubuzima bwiza. Imana ibarinde kandi bahe n'ubushobozi bwo gukomeza kwita ku buzima neza. Murakoze cyane.